neza amahoro y'Imana abane namwe nyagasana komeza bandindire uyu munsi nifuje kuza kubaganirizaho utuntu nka tubiri cya dutatu dutoya cyane ariko nanone tw'ingenzi kuri njyewe no kundi muntu uri buze kubyumva wenda agasanga tubihuje abo duhuje ibi bintu ngiye kuvuga hano mumbabare muze kubishyira muri comment ndebe nimba hari abantu tubihurizaho mbere na mbere hari abantu bambwiye ko bakunda ukuntu umusatsi wanjye ngo ari mwinshi ku mutwe ngo ni ibiki nshyiramo gusa kugira umusatsi mwinshi ku mutwe mbona ariko Imana iba yarawuhaye umuntu ariko uyu munsi ngiye kubabwira ibintu rimwe na rimwe iyo mfite umwanya cyangwa iyo nabishobojwe na nyagasani ibintu nshyiramo hari vitamine njya nshyiramo nayikoreye kimwe nk'uko ushobora no kujya muri saro bakayigukorera ariko nanjye nayimenye nyikuye muri saro nayimenye kubera abantu babiri bajya bamfasha nanjye kwita ku musatsi iyo vitamine ntabwo igoye ntabwo isaba amafaranga menshi isaba umwanya no kumva ko umuntu akeneye nyine kwitaho ikintu cya mbere ni ubuki bwa aribwo bwose njye aribwo nkoresha ntabwo ari ukuvuga ngo ni bwa bundi ngubu bwa kinyarwanda ubwo mbonye hafi nibwo nkoresha ubuki umuneke igi ry'irinyarwanda n'igitunguru kirabye fata igitunguru ukakirapanga kuriya turapa inyanya ugashyiramo umuneke ugashyiramo igi ry'irinyarwanda ugashyiramo n'ubuki ukabivanga ubundi ugasiga mu musatsi bibaye ubishoboye ukora byinshi nyine ugasiga mu musatsi ku buryo umusatsi wose uwusigamo neza warangiza ukambara ka gashashi ko mu mutwe ukabirekeramo ubishoboye ushobora nko kubyuka nka mu gitondo wenda uri bwirirwe mu rugo umunsi wose ukabishyiramo nka mu gitondo hari ukuntu ugashyiraho ukazirikaho n'igitambaro ugakora imirimo yawe yose ukaryama ukabyuka noneho ukaza kuza kubikuramo ugashyiramo n'amashampo nyine ahumura neza ibitunguru byahuye n'ibyo bintu byose ntago bizana wa mwuka wabyo ubundi nyuma nyine ukaza gukoresha amasabune n'ubundi usanzwe ukoresha mu musatsi wawe ubundi wenda ugasuka cyangwa ugakora n'ibindi ariko ako kantu mbabwiye karakora ibintu njye mbabwira hano nibyo nanjye mba nakoresheje ntabwo nababwira ibintu nanjye narakoreshaho ntabwo byaba ari ubugegera n'ibintu byose by'amavuta njya mbereka cyangwa ibyo mvuga wenda ntabere nk'ubu ngubu ndabivuze ko ntabwo mbiberetse ariko ibintu byose nkoramo hano nkabibabwira ni uko mbikoresha ikindi kintu rero nashaka kubaza abantu mumbabarire muzambwire nimba namwe mubona bikora murabona kano kantu ni agasiniya aka niko reka ni agasiniya cyangwa se ni agapurato niko ngira mutabazi turiraho impamvu mbabwiye gutya nabonye gusangira haba ku mugabo wawe ku mugore wawe nabonye gusangira ku isahani imwe byongera urukundo hagati y'abantu uretse n'ibyo no kubana cyangwa se nyine ku bantu bose babana muri mu nzu imwe ni byiza gusangirira ku isahani imwe ushaka kongera urukundo hagati y'abo bantu njyewe kuva twabana turasangira ku isahani imwe niyo itaba iyi ngiyi ikaba yayindi isanzwe turayisangiriraho abantu mubona namwe mwabikoze cyangwa se mubikora cyangwa mubizi ko bino bintu byongera urukundo mumbabarire muze kumbwira muri komenti njyewe maze igihe kitari gitoya mbikora mu rugo rwanjye umwaka n'igice ariko nkiba no muri geto n'umukobwa wanjye niko nabigenzaga ndeba umwana aba afite agasahani ke arira mu gato n'ibiryo aba ari burya biba ari bikeya ariko nakoreshaga uko nshoboye niriwe nko mu rugo tugafata ku gasahani kiwe tukagasangiriramo inshuro ya mbere iya kabiri iya gatatu cyangwa se wenda tugafata isahani ihagije njye nawe twayisangiriraho mu by'ukuri yego umwana n'umubyeyi we baba basanzwe bafitanye urukundo ariko biriyongera
ntago navuze ngo ruzana urukundo ku bantu batarufite rudahari biranashoboka wenda kubera ko ikintu cya mbere umuntu mushaka ko mufitanye akabazo mutari kuvugana ariko mwahurira ku isahani bigatuma muvugana kuko ntago wajya urya umeze ngo umeze nk'umuntu uri kwiba hoya ahubwo wenda nyine ushobora gusanga umubwiye bon appétit muryoherwe bigatuma muvugana kandi wenda mutari mufitanye nyine gahunda kuna nicaye ntago biba utarufite gahunda yo kuba wavugana n'umuntu ugasanga rero iyi sahani yacu itumye umuntu yumvikana n'undi mumbabare nimbuzi ko hari umuntu mubana nk'uyu munsi ukahita ubona ukaba uri kureba iyi video kandi yagiye mumaze wenda nko guseriraho gakeya uze kwiyongoza gake gake ugenda ubizana hari n'ukuntu iyo umuntu atazi ikintu nyine bita bimugore yabonye wagikoze kikamukanga akava si bino none ibyo arimo anyikurizamo ibiki nuko abatamenyere ko icyo kintu gikora gake gake ugenda ubizana nzi neza ko hano hari hano hanze hari ushaka kubwira umubyeyi wawe ngo uramukunda bikamukanga cyangwa nawe yabikubwira ngo ndagukunda bikagukanga kandi ari umubyeyi wawe kubera iki akamenyero gake ntabwo dukunze kubibwirana abanyafurika ntabwo ari ibintu byacu ntabwo dukunze kubwira ababyeyi bacu ko turabakunda nabo ntabwo bakunze kubivuga cyangwa se abavandimwe cyangwa inshuti hari igihe ubwira umuntu ngo uramukunda agaseka ahiga ababizi ko utamwanga ariko agaseka nyine akibaza ukuntu uba ufashe uwo mwanya ukajya kumubwira ngo uramukunda rero abatarabikora ni umukoro mbahaye mureke tubikore ufata agasahani kawe ushyireho ibiryo ibyo ari byo byose buriya ntabwo abantu bajya gusangira ngo kubera ko ngo batetse ngo ibintu ngo byadanje oya ibintu byadanje ni ibyo ngibyo wabashije kwihahira ugateka ni ibyo ngibyo ugiye guteka ni ibyo biri mu mutwe wawe hari n'igihe ushobora kuba ntabyo ufite ugasanga amazi niyo ahari yatogose uyashyire mu gikombe kimwe muyasangire pe ibyo ni ibyadanje kuri wowe ikintu icyo ari cyo cyose ngewe umuntu afite ndacyubaha mba mbona ari icyaha atari uzi nk'aka kantu kamenetse nababara menya ego kumana nababara menya namara nk'amasaha nk'abiri numva mbabaye kuko ndagakunda ngewe nkunda ibara ry'umukara ndarikunda cyane nkunda ibara ry'umukara nkakunda pinki ibara ry'umukara ndarikunda none ibaze kurira ku kintu cy'umukara nzi ko cyongera urukundo hagati y'abantu cyangiza kikaba cyanameneka mana nababara habiri nababara kuntu kamenetse kandi nkifashisha mu bintu bikomeye nkanababara ubwako nuba wumva ushaka kuma akagifite uzakame kari mu ibara ry'umukara ntabwo nzayibona nabi so rero uyu munsi nari nifuje kubasangiza ibyo bintu bibiri iyo vitamine uko uzajya wumva wowe ubishoboye wayishyiramo rimwe mu kwezi wayishyiramo kabiri mu kwezi nta kintu umusatsi wawe waba nta kintu umubiri wawe waba n'ubundi ibyo bintu turabirya nta kintu na kimwe byangizaho ubishoboye wajya ubishyiramo kabiri kandi hari ukuntu ushyiramo vitamine mu musatsi wawe wabaga unanutse ubona umeze ukuntu bikagufasha abantu rero muzabikora mukabona hari ikintu bitanze mumbabarire muzabivuge igihe icyo ari cyo cyose uzabibonera ino nimero iba iri hano hasi ni iyanjye uzanyandikira umbwire ati byarakunze sibyo ibintu nk'ibyo kera ninajya gufata nk'aka rejime nzababwira dukore aka gurupe k'abantu bashaka gukora rejime dukore gurupe twazajya duhuriramo tukaganira utuntu twinshi twungurana ibitekerezo nk'ubu ngo hari ibintu mpamuzi ngewe ntazi hari n'ibyo mba nzi nawe utazi gutyo no tugafata vitamine zo mu misatsi ibintu umuntu yarya wenda afite nk'ikibazo cyo gushishuka uzi ko hari abantu barya umuceri igihe kinini bakarwara ibiheri mu mugongo hari igihe utabizi ariko ugasanga ari ukubera umuceri hari n'igihe ubizi ko iyo uriye umuceri mwinshi cyangwa igihe kirekire ari wo urya cyane udahindura urwara ibyo biheri ibintu nk'ibyo ngibyo nyine tugakora ka gurupe
kaba mama bitaho kaba mama birwanyeho bakunda gusa neza nubwo ngiye byancanze nyacimira imana nyine ko utwo nshobora nukora ariko sha byarancanze pe naguze labero ariko niyo njya ndeberaho ko byanyobeye nkunda ukuntu humura ubwo nshaka ibintu bimumurira ndayisiga ubwo ntashaka ibihumura ntabwo nibuka kuyisiga mu nyumvire bahaye akadivari rero mumbabare mugende mugakore akakisahani nimubona bikora muzambwire niyo vitamine y'umusatsi nimubona ikora muzambwire Imana ikomeze ibandindire kandi ndabashimira mumbare mujye mureba ukuntu tungana mu gihe gitoya nk'iki ngiki ni ibintu by'agaciro ndabasaba gukomeza kungurikira kuzajya mureba ikiganiro cyanjye kikarangira no gukora subscribe share comment zanyuze noneho ni ibindi bindi ikindi mujye munanyandikira mu gireta ahangaha ari kubigenza gutya wadukorera ibi ngibi mu mibitekerezo Imana ibandindire ndabakunda cyane.